Na Katauti Ahmad ni umukinnyi wa ruhago wagize ibihe byiza ndetse wigeze guhembwa akayabo k'amafaranga asaga miliyoni 12 z'amafaranga y'u Rwanda ku kwezi. Nubwo yageze kuri uru rwego ariko yahereye hasi. Ndibuka nyiri muri NTRFC icyo gihe nabonaga amafaranga 2400 by'amarundi ariko yari menshi cyane icyo gihe kuri njye. Umwaka 2008 ni umwe mu myaka Katauti atazibagirwa mu buzima bwe, kuko nibwo yakoranye ubukwe bw'akataraboneka n'umukinnyi wa filimi w'umutanzaniya kazi Irene Uwoya bazi nka Oprah, ndetse baje no kubyarana umwana umwe. Nubwo batakiri kumwe, hari ibyo Katauti atazibagirwa. Ikiza nzapfa nibagiwe ni ukuntu yamfataga buri gitondo kuba yanzaniraga icyayi mu gitondo nkiryamye, kambyutsa akenshi icyayi nagifatiraga mu buriri. So ni kimwe mu bintu nazapfa nibagiwe wari umugore wanjye yakundaga kunkorera. Ndikumana Ahmad, kwambara neza kuri we ngo biterwa n'aho agiye cyangwa se igikorwa yitabiriye. Gusa ukamurinda imyambaro imurekuye. Gute nkunda kutebeza cyane, nkakunda kuba nambaye imyenda itandekura cyane. Nkunda kwambara umukandara ujyane n'ibara nyine ujyane n'inkweto cyangwa se yaba ishati cyangwa agapira kajyane n'inkweto. Ku meza wateguriye umugabo ibiryo ibyo ari byo byose bikajyana n'ifi ngo umunejeje. Ndi samaki, ndi ifi, ndakunywa ifana koka. Twasoza ikiganiro twagiranye na Katauti tutababwiye ko mu hantu henshi yatembereye ahamushimishije byimazeyo ari umujyi wa Vienne muri Autriche. Urukundo rw'umupira w'amaguru yizera ko ruzamugeza kuri byinshi mu kazi ke ko gutoza, ndetse agakomeza kongera ibigwi. Dushimire cyane Ndikumana Katauti Ahmad waganiriye na Samedi Détente. Ngendi Ariane wa Mahoro, iyi ni Radio Rwanda.